ibihe byiza cyane kuri wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi. Ni by'agaciro, komeza uzajya udukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru azajya abagezweho, haba amakuru yo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi hose. Kora subscribe hatazagira inkuru n'imwe izajya gucika. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel, ndi hano nkubwire amakuru agezweho by'umwihariko mu ntambara iri kubera mu gihugu cya Ukraine. Ni intambara ihuje ibihugu bibiri byombi, n'Abarusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine. Uyu munsi ni umunsi wa munani w'iyi ntambara. Umunsi wa karindwi w'iyi ntambara, ni ukuvuga ku munsi w'ejo ku wa gatatu, wari umunsi ukomeye cyane ku gihugu cya Ukraine, by'umwihariko mu mujyi wa Kharkiv. Uyu ni umujyi wa kabiri ukurikira umurwa mukuru w'iki gihugu Kiev mu bunini, aho ingabo z'Abarusiya zarashe ibisasu bikomeye cyane muri uyu mujyi, byangije n'ibikorwa remezo byinshi birimo ibigo bitatu by'amashuri, insengero ndetse n'amaduka. Kugeza ubu ngubu abaturage bari batuye mu gihugu cya Ukraine barenga miliyoni imwe bamaze guhunga iki gihugu, mu gihe abamaze guhungira mu gihugu cya Polonye bamaze kurenga ibihumbi 600. Ku munsi w'ejo ku wa gatatu kandi wari umunsi ukomeye cyane ku cyambu cyo muri Ukraine cyitwa Mariupol, nk'uko meya w'uyu mujyi yabitangaje mu magambo ye bwite. Yavuze ko umunsi wo ku wa gatatu wari umunsi ukomeye cyane muri uyu mujyi wa Mariupol, aho ingabo z'Abarusiya zarashe ibisasu bikomeye ku mazu y'abaturage. Ariko nk'uko yabitangaje, yavuze ko ashimira abaturage b'uyu mujyi kubera ko barwaniye uyu mujyi nk'intwari, ndetse yashimiye n'inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ubuvuzi, avuga ko nabo bitanze cyane, anabaha icyizere ko uru rugamba bazarutsinda. Yatangaje ko bari kurwanira igihugu cyabo kandi bazatsinda Abarusiya babateye muri iki gihugu cyabo. Reka tube turetse ibyaranze umunsi wa karindwi w'iyi ntambara, ahubwo twinjiye mu munsi wa munani w'iyi ntambara. Ni ku itariki 3 ukwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2022, ni icyumweru cya kabiri cy'iyi ntambara iri kubera mu gihugu cya Ukraine. Amakuru ari kugenda azamuka ni uko bamwe mu Barusiya bakomeje imyigaragambyo basaba igihugu cyabo guhagarika intambara bashoje muri Ukraine. Gusa abari kwigaragambya ntabwo borohewe kubera ko uyu munsi ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatatu nyine abarenga 350 bafunzwe, naho abamaze gufungwa muri rusange ni 7624 kuva intambara yatangira. Abarusiya bajya gushoza intambara mu gihugu cya Ukraine. Ntabwo byoroheye Abarusiya kubera ko bari kugerwaho n'ingaruka z'igihugu cyabo kubera kwinjira muri iki gihugu cya Ukraine bashoza intambara. Ubuzima bw'abaturage b'inzirakarengane bukaba buri kuhatikirira cyane. Mu yandi makuru kandi ari kugenda avugwa n'ibinyamakuru mpuzamahanga, nuko nubwo abaturage bo muri Ukraine bakomeje guhunga ku bwinshi, nako abakorerabushake bakomeje kwinjira muri iki gihugu bafasha ingabo z'iki gihugu cya Ukraine kurwanya ingabo z'Abarusiya ziri kubarwanya. Amakuru ahari kugeza aka kanya nuko abarenga ibihumbi 10 bamaze guhabwa intwaro na leta ya Ukraine ngo bajye ku rugamba. Mu yandi makuru kandi ari kugenda azamuka nuko igihugu cya Espanye bwa mbere kigiye kohereza intwaro zo gufasha igihugu cya Ukraine, aho ku munsi w'ejo ku wa gatanu bazohereza imbunda zo mu bwoko bwa machine gun zirenga ibihumbi 700. Mu yandi makuru kandi ari kugenda azamuka nuko Volodymyr Zelensky yavuze uko icyumweru cya mbere cy'intambara cyagenze, aho yavuze ko cyari icyumweru kigoye cyane, ariko abaturage barwaniye igihugu cyabo gitwari. Yakomeje kandi ashimira abaturage ndetse ababwira Abarusiya ko batazigera bareka Abarusiya ngo bafate igihugu cyabo, kubera ko bagomba kurinda igihugu cyabo nk'abirinda bo ubwabo. Ndetse yanavuze ko Abarusiya bagerageje kurimbura igihugu cya Ukraine cyangwa se gusiba amateka y'igihugu cya Ukraine, ariko yatangaje ko abanya-Ukraine batazigera bareka Abarusiya ngo babafatire igihugu cyabo mu buryo buboroheye. Ndetse perezida w'iki gihugu nyine Zelensky yatangaje ko Abarusiya baje bashaka kwataka imijyi ikomeye y'iki gihugu ngo bayifate mu biganza byabo, ariko kugeza ubu ngubu bikaba bitaboroheye habe na gatoya. Mu yandi makuru ahari kandi Abarusiya bakomeje guhabwa ibihano byinshi cyane
Ibyo bihano kandi ntabwo biri kugarukira ku gihugu gusa, bimaze no kugera kuri perezida w'iki gihugu Vladimir Putin, aho perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yatangaje ko Vladimir Putin ari umuyobozi utwaza igitugu, ndetse ko uyu muperezida nyine Vladimir Putin yahawe akato mu bihugu byinshi cyane by'isi. Kugeza ubu ngubu kandi ntabwo byoroshye mu gihugu cya Ukraine, mu mijyi igiye itandukanye nyine nk'uko nabikubwiye, aho nk'umujyi wa Kherson meya waho yatangaje ko uyu mujyi uri mu biganza by'abarusiya, ariko kandi ku cyambu cya Mariupol ho umuriro n'amazi bikaba byabaye ibibazo bikomeye cyane, kubera ko ibisasu by'abarusiya byarashwe ku munsi w'ejo kuri iki cyambu cya Mariupol, byangije ibikorwa remezo byinshi cyane birimo amatangi abika amazi ndetse n'ingomero z'amashanyarazi. Reka ngushimire cyane wowe wankurikiranye, aya niyo makuru nari ngufitiye kugeza aka kanya y'intambara iri kubera mu gihugu cya Ukraine. Ni igihugu cy'Abarusiya cyashoje intambara kuri Ukraine, kugeza ubu ngubu niyo makuru ahari. Impfu zikomeje kwiyongera ndetse n'abahunga igihugu bakomeje kwiyongera cyane, ari nako abakorera bushake bava mu bihugu bigiye bitandukanye by'umwihariko nk'Abafaransa bakomeje kwinjira mu gihugu ngo bafashe ingabo za Ukraine kurwanya Abarusiya. Komeza kugubwa neza cyane, komeza kugira ibihe byiza cyane, Imana ikomeze kubana nawe. Kora subscribe hatazagira inkuru nimwe igucika. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel. Umugoroba mwiza cyane.